Bitese papa wanjye. Ni fresh kabisa. Se wagwa mwibariza akabazo man. Se ubona abahungu n'abakobwa baba batandukaniye ku kimana. Shaka bicanganye kari agacuri mwana ushaka kubimenya gusa nanjye byarancanze gusa reka tubijyemo twumva. Nje nanjye hari ibintu bijya bincana. Umuhungu n'umukobwa babyarwa n'ababyeyi bamwe. Ugasanga ku myaka 12, 15 umuhungu ari gutekereza buryo ki azaba umukire buryo ki azarusha se ubukire. Umukobwa nawe bakuranye agatangira gutekereza ati ahubwo ni gute ku y'imyaka yanjye natangira kuba mwiza kurenza abandi. Ikibazo si cyo gutekereza gusa. Ahubwo ikibazo ni ubwo bwiza abukoresha iki nyuma bigenda gute. Usanga umwana w'umukobwa atangiye gutekereza ngo namaze kuba mwiza kurenza abandi noneho bipfa iyo hari umubwiye ko ari mwiza. Tangira kuvuga ati ubu bwiza bwanjye nzabubyaza amafaranga gute. None ikibi kibyo atangira gutekereza ngo mu gihe nzaba ndi gushaka ngo nzashaka umugabo ufite amafaranga wakoze, ufite ikibanza, ufite imodoka, ukibaza uwo mwana w'umukobwa we afite iki. None ikiyongeyeho kijya kidushengura ahita avuga ngashaka umugabo uzamuha isezerano ryo kuvanga imitungo. My brother and sisters, ntibaza uwo mwana abaje kuvanga iki, abaje kuvanga inzara yateretse, abaje kuvanga n'umugabo ubwo bwiza, abaje kuvanga n'umugabo ubwo bujiji, abaje kuvanga umugabo ni kobwa w'umupfapfa gusa wowe ntuzango niba zakumbaza utanyumva nabi nihitiraga niya gahunda yanze ababwira paka ni wagwana umuhungu wanyu kora follow tujye dukomeza twibanire ciao ciao.